Ibihe byiza kuri mwese nshuti bakunzi mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV twizere ko aho muri hirya no hino mukomeje kugira ibihe byiza cyane dusuhuze abadukurikiye muri mu majyepfo abari mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba by'umwihariko abari hano mu mujyi wa Kigali mwese mukomeze kugira ibihe byiza cyane nshimiye bagenzi banjye mwabanye kuri izi mikoro ndetse n'izi kamera za BTN harimo Karera Kayihura ndetse na Latifa mu kigano BTN Morning Live ndaje rero kugira ngo mbafatire mu ngata dukomerezeho kuri uyu munsi rero turi buze kurebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ariko nkuko mubibona kuri screen zanyu turaza kuganira byinshi ariko twibanda ku mitangire ya buruse hano mu Rwanda ntabwo muri studio rero ndi njyenyine ndi kumwe n'umuyobozi ushinzwe ishami rishinzwe gutanga inguzanyo ku banyeshuri muri BRD ni Claudine Matata murakaza neza muri studio za BTN TV mwaramutse neza kandi mwakoze kuntumira muri BTN TV nishimye kubana namwe muri iki gihe nkabashimira n'abakurikiye ikiganiro namwe rero nshuti bakunzi twizere ko mwaramutse neza tubaha n'ikaze muri kino kiganiro kugira ngo tuze kubana namwe kandi turizera ko muri buze kudusangiza ibitekerezo byanyu muciye ku mbuga nkoranyambaga zacu za BTN TV ndetse no ku murongo wa telefone turi buze kubakira kugira ngo mutange ibitekerezo byanyu kuri 07 786 685 3 muraza kuduhaho ibitekerezo byanyu tuze kubisangiza abadukurikiye ndetse n'ibibazo mwumva mufite twababariza kubijyanye n'inguzanyo kubijyanye na buruse cyane cyane ku banyeshuri bagiye kwiga muri kaminuza Claudine ndagira ngo dutangire tudatinze turaza guhera gatoya ku kintu kijyanye kera wenda ndaza kwihera uretse ko hari n'abandi twumvaga ko hari diplome abantu bashobora gutanga akavuga ati ni igipapuro tukumva ko na buruse nyine ni igipapuro ubusanzwe buruse cyangwa se inguzanyo yo kwiga ni iki mu magambo arambuye inguzanyo ya buruse ni amafaranga umunyeshuri ahabwa iyo agiye kwiga kaminuza ntabwo ari igipapuro nubwo amafaranga ari igipapuro ariko n'amafaranga afite agaciro urupapuro rufite agaciro ashobora gutuma umwana yiga ayabona kugira ngo amufashe kwiga mu mibereho ya buri munsi akayabona no kugira ngo noneho yishure ya mafaranga twita ko ari ay'uburezi agera muri za kaminuza kugira ngo afashe kaminuza nayo gukora imirimo igomba gukora reka subiye inyuma tuvuge ngo ikiganiro cyitwa ngo imitangire ya buruse bisobanukiye neza kubera ko muri BRD ntabwo twavuga ko dutanga buruse nk'uko byitwa yego abatanga buruse ni ukuvuga ngo abemeza ko uwo munyeshuri yabona ayo mafaranga abemeza icyo cyemezo ntabwo gifatirwa muri BRD ahubwo BRD icyo ikora igeza ya mafaranga umunyeshuri yemerewe ikayamugezaho ikageza no kuri kaminuza ni ukuvuga ko ni amafaranga umunyeshuri ahabwa kugira ngo aze kuba yabasha kwiga birumvikana ahangaha wenda birasobanutse neza noneho hari abanyeshuri benshi baba bakoze ngira ngo wari ubigarutseho uvuga uwemerewe kuyihabwa ayihabwa ryari umunyeshuri ayihabwa iyo ashoje amasomo ye yo mu cyiciro cya mbere ni ukuvuga ngo iyo arangije kwiga kugeza mu wa gatandatu nimba ariko nabyita agiye gutangira kaminuza icyo gihe nibwo ayasaba noneho akabona kuyahabwa kandi abafite ibyo agomba kugenderaho murakoze cyane birumvikana ni umunyeshuri wese uba urangije amashuri yisumbuye birumvikana warugarutse kuri heki ko aribo bagena uyu nguyu niwe ukwiye guhabwa iyi nguzanyo kugira ngo ayikomerezeho hanyuma namwe bakayibagezaho kugira ngo ya mafaranga muze kuyasohora nyuma yuko bamaze kumwemeza hari ibyo aba yasabwe kuri heki kugira ngo abe yujuje birimo wenda amanota mu cyumweru gitaha cyangwa se igikurikiraho tuzaba turi kumwe na heki nabyo tuzabigarukaho ariko kuri mwebwe nka BRD noneho
niki musaba wa munyeshuri agomba kuza kubaje nyuma yo kuzuza ibyo kuri hek ese mwebwe nka BRD kugira ngo inonguzanyo ayihabwe niki mu musaba kuba yujuje cyangwa afite nka BRD ikintu dusaba umunyeshuri ikintu cy'ambere n'amasezerano no kuvuga ngo wa munyeshuri ashobora kuba yarasabye muri heke amafaranga yo kwiga ariko akaba afite nahandi yasabye cyangwa se akaba afite nubundi bushobozi icyo tumusaba nuko tugirana amasezerano nuko aba yemeye ko koko yanguzanyo yasabye leta ayemeye ko ari izamufasha kwiga ayo masezerano arayasinya kugira ngo yasinye aratanga umwirondoro agatanga tukaba tuzi nirangamuntu ye akaba afite noneho n'umwishingizi ikindi nuko BRD kugira ngo iyamugezeho leta ibizana muri BRD yashatse korohereza abanyeshuri kugira ngo amafaranga bazajye bayabona byihuse icyo tumusaba nuko wa munyeshuri abafite aho ya mafaranga yazanyura nuko uvuga abafite konti iyo konti ni amafaranga yo kugira ngo ashore ku imibereho ye myiza tuzanyuzaho ya mafaranga ariko andi mafaranga agenewe kwiga yo azagenda abari kuri kaminuza icyo dusaba rero nuko abafite umwishingizi akaba afite irangamuntu ye akaba afite konti ye y'amafaranga atari konti ya y'umubyeyi cyangwa se y'inshuti ye ni konti y'umunyeshuri noneho agasinya ya masezerano akaba twemereye ko turi buyasohore hari ikintu mumaze iminsi mugarukaho nka BRD musaba abanyeshuri kuri ubu ngubu bari kwiga bijyanye no kuba bahindura bakosora imyirondoro yabo biriya bigeze ingaruka zirimo mu kuba ashobora kuba yatanga iyo myirondoro cyangwa se nayo masezerano atuzuye neza nizi ingaruka zihari cyane no gutinda kugira ngo yamafaranga azamugereho icyo tubasaba tumaze igihe dusaba ko bagomba gukosora umunyeshuri aba yaratangiye kwiga amashuri ye mato akarangiza ya mashuri yisumbuye afite amazina ariko amazina yigiyeho yagera kuri yarangamuntu ye kubera ko ari nayo akoresha mu gufungura ya konti dusaba yarangamuntu ikaba iriho andi mazina yaje gufungura ya konti konti ikaza iriho andi mazina wajya kuyatanga kugira ngo azamugereho yagera muri banki bagasanga amazina ntabwo twatanze ntabwo ariyo bigatuma umunyeshuri atabona amafaranga icyo tubasaba tuti nimukomeze mukosore ayo mazina hakiri kare muzabone amafaranga yanyu byihuse izindi mbogamizi dukunze guhura nazo nuko cyane cyane abana iyo bakirangiza muri iki gihe ari nabyo nabwo tubasaba ko bagomba kwibandaho ubu kubera n'ikoranabuhanga ntabwo abantu bagikorana babonana dore ko n'ubu twambaye na masike haje ne yego tugabanya kugira guhura tugakoresha ikoranabuhanga amakuru yose tubohereza tuyabohereza ku ma email yabo cyangwa ku matelefoni ugasanga umunyeshuri ntabwo azi email ye kubera ko yasabye undi muntu kuyimufungurira twamwohereza bwa butumwa bugufi kugira ngo ashobore kwinjira muri rya koranabuhanga ryacu ugasanga ntabwo yabonye bikadusaba ko dusubira inyuma guhindura za email kuko atayazi cyangwa se na password yarayibagiwe adashobora kumenya ngo nayihindura nte bigatuma dukomeza guhindura bikadindiza muri ya mirimo bigadindiza na wa munyeshuri ko tumusaba guhora ahindura akakiri ibintu bye ku murongo hari ikindi kintu cyakomeje kugenda kigarukaho cyane muri no mitangire y'ino buruse kijyanye n'uburyo bwo kwishyura kwishyura ugasanga wenda hari aho bigoraniye hari uburyo wenda bidakozwe neza ugasanga umunyeshuri ararangije aricecekeye yaratanzweho amafaranga ya leta kugeza ubu ngubu nka BRD na yahe mafaranga mufite angana iki ari hanze atari yishyurwa ingamba ziriho noneho zo kugira ngo uyu munyeshuri urangije akurikiranwe abe yakwishyura ano mafaranga nizihe hanyuma kandi ko umuntu ashobora kurangiza nanone ntabone akazi ahangaha ho mu byitwaramo mute nka BRD muri make
Nibyo kuko urakoze kumbaza icyo kibazo ni kibazo gikomeye kandi dufite mwimbogamizi nyinshi kubera ko iyo umuntu yabonye hari kuba yararangije amasomo ye ntabona akazi agashobora kuba yararangije akabona akazi yakabona ntahite yitabira kutumenyesha amakuru nk'uko itegeko rirasaba ko mu minsi irindwi wabonye akazi wagombye kuba wamenyesheje umukoresha wawe ukamenyesha na BRD ko wabonye akazi icyo gihe ntibabikore noneho ahubwo ugasanga umuntu ukora ko yarangije amashuri buriya n'imibereho yacu ari igihe tuba dushaka guhindura bitewe n'aho tugeze ugasanga yagiye gufata andi madeni aho kugira ngo yayindi yambere akibagirwa ko ari deni ngira n'ikintu cyatangiye kuva kera kumva ko aya mafaranga atari inguzanyo izishyurwa nibaza ko ari ikintu tugomba guhindura mu myumvire tukumva ko twese aho turi aho twiga ari inguzanyo yo kwishyura aho kugira ngo ubanze gufata yayindi yindi yo kugufasha mu mibereho warangiza ukishura iyi ngiyi cyane ko nutangira gufata indi bwa bushobozi uzaba ubugabanije bwo kwishura ugazishura ufite imbogamizi ubu ngubu rero ikintu twakoze twatangiye tubasanga aho bakorera buri muntu wese tukagenda mu bigo aho bakorera aho bacururiza tunagerayo kuko n'ababa bari mu bucuruzi tukagerayo ikindi twatangiye kwiga aho dushaka gukora mu minsi iri imbere nuko noneho tujye gukorana n'ibindi bigo bikurikirana abishyura imisoro kuvuga ubu ndavugamo Rwanda Revenue kugira ngo wa wundi yaba afite umusoro yishura tumenye n'abakozi afite hari Rwanda Revenue hakaba na n'iki kigo cya RSSB nabo tugiye gukorana nabo ikindi ni uko ubu ngubu twandikiye ibigo byose dufite uburenganzira bwo gutangira gushyiraho ibihano ubwo buranahari ahubwo ni gahunda twashyizeho gutangira gushyiraho ibihano ubu ibigo byinshi byaramaze kwandikirwa nka BRD tubaha iminsi ntarengwa yo kugira ngo babe badusubije baduhaye abakozi bose bafite iyo minsi nirangira twabahaye biravuga ko tuzatangira gushyiraho bya bihano ubwo ngize amahirwe yo kongera kubitangariza abantu bose babonye izo zandiko ko bagomba kumenya ko bakurikije ibyasabwe batazatungurwa nibasanga bariho barishura amafaranga menshi ibigo bigahomba kandi nta mpamvu yuko ayo mafaranga yagomba kwishyurwa kugeza ubu ngubu ni navuga ko ni ingano ki y'amafaranga ari hanze muteganya ko BRD wenda mushaka kuvuga muti ngo twarihiraga mu myaka ine yararangije mukavuga muti dufite abarangije bangana gutya twatanze amafaranga angana gutya ariko tubona nibura ubwishyu bwo bugenda gukwenda nubwo byameze gutyo harushobora kuba atarishye yarangije agacici ariko hari nabagerageje uko bashoboye noneho ikindi ku mushahara wenda umuntu abonye runaka hoho yishyura kangahe ku ijana y'umushahara we amafaranga amaze gusohoka iyo urebye kugeza kuri uwo munsi kuva BRD yatangiriza inshingano imaze gusohora amafaranga agera nko ku miliyari zirenga ijana iyo urebye ubwo turavuga biga hano mu gihugu tukavuga n'abiga hanze yego noneho iyo kubera ko umunyeshuri atangiye kwiga ubu muhabara ko amaze imyaka ine BRD yafata inshingano kuva 2016 uwo munsi muri 2020 turangije ya myaka ine hari abo inshingano za BRD yazifashe bari mu myaka ya nyuma barangiza iyo ugereranije usanga abantu barangiza buri mwaka ari nk'ibihumbi bine ibihumbi umunani akaba ari nabyo byongera kongeramo mu mwaka ukurikiye bitewe n'ubushobozi bwa kaminuza ariko ntabwo wavuga ngo abo bantu bose uko barangije niko babonye akazi niko babonye ya mikoro kuko itegeko riravuga ngo urishyura ari uko ufite icyo winjiza noneho amafaranga wishyura urishyura 8% ku mushahara mbumbe wa 8% iyo udashoboye kuwubona kubera ko ntabwo ufite umushahara
uhamye uhoraho buri kwezi icyo gihe ushobora kumvikana na banke tukareba ayo ugomba kwishura buri kwezi ariko nabwo ntabwo tuvuga ngo turareberaho ngo utugaragariza ayo winjiza kwangana icyo gihe tukavuga tuti amafaranga angana rya ni ushobora kwishura ubu ngubu amafaranga tumaze kwishuza ni miliyari 11 nizo tumaze kubona kuva BRD yatangira kwishuza kuva 2016 birumvikana kwakira urugendo rukomeye urugendo ruracyahari haracyari urugendo rukomeye birumvikana kuba wenda ibingibi bishobora kuba amafaranga ntaboneke bigira izihe ngaruka ku mitegurire yanyu y'umwaka ukurikiraho cyangwa se no mu myaka nk'icumi kuko ndabizi neza ko mugira iteganya bikorwa muteganya mubona bishobora kuba byagira izihe ngaruka mu gihe wenda abantu bakomeza kurangiza akazi ntikaboneke cyangwa se bakarangiza bakajya hariya bakicicikira nubwo muvuze ko hariho ingamba mwagiye mufata z'uburyo mugomba kubakurikirana bakishyura ni izihe ngaruka mubona bishobora guteza cyangwa se byateza mu gihe kiri imbere mu gihe ikibazo cyaramuka gikomeje kugenda kibaho ingaruka kuko impamvu mbibajije hari uwigeze kubibazaho hano yitwa Naftali Mukristo aravuga ati mbese mu gihe abafata inguzanyo ntibahite bishyura nta buryo ki bishobora kuzatuma wenda mu minsi iri imbere bashobora kuzakuraho inonguzanyo kuko wenda amafaranga abaye makeya ibyo ni ibintu bishoboka cyane ni nazo mbogamizi zihari iyo atariho araboneka kandi igihugu gisohora amafaranga menshi hazashobora kuvuga ngo aho kugira ngo duhe abanyeshuri 8,000 ku mwaka turi buhe abanyeshuri 1,000 cyangwa 2,000 izo ni ingaruka zishobora kuzabaho kubera ko iyi gahunda ijyaho ko ari ukugira ngo amafaranga arebe ko yagaruka noneho namara kugaruka ahe umusanzu leta wo kugira ngo leta ikomeze ishyiramo amafaranga ahubwo ikigo kizashobore cyonyine kugenda cyishyurira abanyeshuri ntazashobora kuba igihe noneho ababyeyi basabwa yuko batanga umusanzu ugaragara kugira ngo umunyeshuri yishe ashobore kuyigaho kugira ngo byose leta ari bariyo ibyishura ni gahunda igomba kuzigwaho nyuma buri nyuma y'imyaka 5 tugomba kureba tukarebaho duhagaze uko bimeze icyagomba gukorwa noneho nyuma y'imyaka 10 nabwo tukongera tukarebaho tugeze tukavuga tutese ya gahunda yo kugira ngo ikigo kizashobore kwishyurira abanyeshuri birashoboka cyangwa ntabwo ishoboka ese tugabanye wa mubare cyangwa kuko byose birangire ababyeyi bazaba ari bo bazishyurira abana aho kugira ngo leta ikomeze yishyure niyo mpamvu dusaba ko abantu benshi bakwitabira kugira ngo n'abarumuna bacu n'abana bacu bazabone ayo mikuru ashobore kwiga nabo bagere nk'aho tugeze birumvikana ko ni imbogamizi kandi ikomeye byo kuko bisaba ko hongera kubaho kongera kuganira no kongera gutekerezwaho ariko nanone hakongerwa n'ubukangurambaga kugira ngo abo bandi barangije babashe kuba bakwishyura amafaranga kuko gukomeza nanone mutanga amafaranga ni ibintu byumvikana ariko ya mafaranga atagaruka ni ikibazo cyaba gikomeye ndagira ngo tugaruke noneho wenda aho ni ku ruhande rumwe mu gihe habayeho imbogamizi wenda yuko wa muntu mumurihiriye arize ararangije ariko bibaye ngombwa yuko wenda abuze ubuzima nubwo tutabyifuza kubera impamvu runaka kandi mwari musoje wenda yarasoje na y'amashuri ye mwatanze ayo mafaranga izo kesi mujya muhura nazo ese iyo muhuye nabyo bigenda bite mu byifata mu muti ntimurebe wa mubyeyi cyangwa muravuga muti nta kundi turaye oya ntabwo iyo ari inguzanyo aba ari inguzanyo iyo hari n'amasezerano haba ari n'amasezerano iyo umunyeshuri agize ibyago ashobora no kubura ubuzima akigera muri kaminuza amafaranga yamugezeho nta nubwo wavuga ngo ashobora kububura ari uko yarangije ashobora no kubura yageze mu masomo ye ariko n'ibyago aba yagize ni nawe yaba yafashe ya nguzanyo ntabwo dukuri ntabwo wamukurikirana nimba uyishuza ari uko umuntu afite amikoro iyo muntu nta mikoro aba afite noneho wa mubyeyi nawe cyangwa se wa wundi wamusinyiye nk'umwishingizi ntabwo tumukurikirana kugira ngo ayishyure kuko ashobora no kuba yaramusinyiye nawe adafite ya mikoro ntabwo ari kimwe n'izindi nguzanyo
icyo gihe umwishingizi cyo tumusaba ahubwo we no kugira ngo gusa tugezeho amakuru mu gihe kaminuza itazi amakuru akatugira koko ko uyu muntu atagihari kugira ngo hafatwe izindi ngamba tumenye ko aya mafaranga atazishuzwa tukamenyana igihombo cyabaye ariko haba habaye n'ikindi gihombo kindi kuko twa twabuze n'umuntu yego birumvikana aho ngaho ho ni kibazo nta numwe uba wabigizemo uruhare yaba mwebwe cyangwa se n'uwo munyeshuri ndagira ngo dufungure umurongo wa telefone Jeff ku buhanga bw'ibyuma tunamusuza ze kudufasha ashyireho umurongo wa telefone kugira ngo dutangire twakire ibitekerezo byanyu nubwo hari abatangiye kubitwoherereza ku mbuga nkoranyambaga dukoresha mu rwego rwo kugira ngo tuze kurushaho gusangira namwe ibitekerezo muri kino kiganiro munakigiramo uruhare reka tubanze dufate akanya gato k'akaruhuko twamamaze umufatanyabikorwa umwe cyangwa se babiri turagaruka noneho tujya mu mwanya wo kubakira ku murongo wa telefone mutubwira mwebwe murabyumva mute ibibazo mufite dushobora kuba twabariza kubijyanye n'uburyo umunyeshuri ahabwa inguzanyo n'ibyo asabwa n'ikigo cya BRD gisanzwe gitanga inguzanyo turagaruka mu kanya gato cyane tubakira ku murongo wa telefone n'ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu muri rusange My friend you have really grown your export business over the past year What is your secret This is nothing I'm only getting started What do you mean? You mean you're expanding again? But of course. Do you remember about the loan from EGF to grow export business? Well, I applied for one for my export business. And they said yes. Now I can compete on the same level with those big exporters from other countries. What am I still doing here? Let me go finish my application. I need a bigger machine as well. We're here to give you the financial support you need in the trade export sector so you can grow your investments to world-class level. To apply, please visit Bank of Kigali or BPR or Equity Bank or I&M or Cogebank. We support you export. For more information, go to www.egf.brd.rw. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose turayisanga hirya no hino mu mabutike atandukanye kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 63 68 02 Ubushize muri UEFA Champions League kwigaragaza kw'ibihangange inzozi zigikomeje ibyishimo amarira n'abanyadukoryo bibaza uko byabagendekeye mu gice gitaha tuzerekeza i Lisbon mu mikino ya nyuma y'akataraboneka ku mashini ya Canal Plus Sport gusa ni iyihe kipe izegukana igikombe gisumbye ibindi by'amarushanwa yose gura decoder ku 10,000 gusa maze uryoherwe n'ibihe by'agahebuzo bya UEFA Champions League ku mashini ya Canal Plus Sport honyine hari pampa zikorwa ukagira ngo zakorewe kubangamira umwana wawe akaba n'izindi zikorerwa kunezeza ikibondo cyawe ababyeyi bamenye ibanga rituma abana bahora n'ibyishimo batirwa no kubambika pampa za Elio Star zifite handles zikomeye cyane elastike nziza iha umwana kwisanzura mu gihe cyose yambaye kandi ntimutwika amayasha kuko ifite ubushobozi bwo kujyamo litiro n'igice y'amazi akarusho iyo umwana amaze gukoresha pampa ya Elio Star uhita ubimenya kuko ihindura ibara hitiramo umwana wawe umutuzo mwambike Elio Star Elio Star Products zirimo na Rengete arizo wipes ndetse na Kotex ku badamu Elio Star Thank you.
nongeye kubaha ikaze nshuti dukomeje kubana namwe n'umwanya tugiye kugenda tubakira na Claudine noneho akagenda agaruka kuri bimwe wenda tutagiye tugarukaho hari ugize ati mwaramutse nitwa Rukundo Eugene ese ko byari bizwi ko ubwo ni ikibazo ese ko byari bizwi ko umuntu wakoze loan application ubwo ni uwanditse asaba ko ahabwa iyo nguzanyo akabikora inshuro irenze imwe bakayimwima ko atari yemerewe kuyikora ngo bayimuhe ngo nta mahirwe aba agifite ubu asabye inguzanyo bayimuha ubwo icyo kibazo ntabwo ari ikibazo cyanyorohera njyewe kugisubiza ariko mu myumvire mfite nagerageza kumusubiza nimba yarayisabye inshuro imwe inshuro ebyiri akayibura nuko icyo gihe hari ibyo atari yujuje cyane cyane ko wareberaga ku manota y'icyo gihe ngo ni ukuvuga ngo ayo manota yaragezeho ntabwo ariyo ese uwo munsi amanota bariho barasaba arayafite icyo ni icya mbere icya kabiri iyo tureba tukareba n'ingengo y'imari nyuma y'imyaka itatu uwo munsi yarateganirijwe n'uyu muntu yacikanywe ibyo ni ibintu twakwibaza natwe tukavuga tuti koko ni ibintu byashoboka cyangwa ntibyashoboka ndumva haba ibindi biganiro birenze kugira ngo bumve koko uwo muntu gute yacikanywe habaye iki barebe nimba ya uwo munsi ibizagenderwaho yaba byujuje nuko ubwo wenda arasubijwe uwitwa Kwizera Fabrice avuze ati mwaramutse neza mwakoze kudutumirira aba bashinzwe kuduha inguzanyo ariko ndagira ngo mumbarize ese kubera iki iyo umuntu ahawe inguzanyo yo kwiga usanga ahanini bikiri ikibazo ko imufasha imwe ya buri kwezi yo itinda biterwa n'iki kandi ibyo asabwa yarabyujuje ahangaha wenda ntabwo mbizi naribuze kukikubazaho wenda uburyo mukorana n'ibigo kugira ngo kuno munyeshuri abe yagira uburyo ki afashwa ariko aravuze ati hari igihe iyo kwigwa yegwitanga ariko imwe ya buri kwezi yo gufasha umunyeshuri ugasanga iratinze ho bimeze bite uko nibaza ko byategwa no kuvuga gutinda igihe babimaze icyari cyo naho ubundi iyo turebye ntago iba yatinze cyane icya mbere nuko hari ibyo abagomba kubanza kwiyandikisha aba yayemerewe ariko kuba yayemerewe ntabwo yahita yibona kuko ntabwo tuba tuzi ko yandikije kuri kaminuza kuko ashobora kuba hagati aho yarahinduye twebwe nka bere turategereza ko umunyeshuri yiyandikisha yamara kwiyandikisha muri kaminuza kaminuza noneho ikatumenyesha ko umunyeshuri yiyandikishije yemeje ko agiye kwiga iyo wemeje kuko ayo mafaranga nayo kugufasha uri mu ishuri iyo utari mu ishuri ntabwo ayo mafaranga twayaguha iyo tumaze kumenya ko amafaranga umunyeshuri yemeje ko agiye kwiga icyo gihe amafaranga tuyamugezaho ubu nta igihe tutarabimenya ntabwo twayamuha ni ukuvuga ngo ahubwo ba banyeshuri ikintu tunabasaba ni uko iyo bahawe igihe cyo gukora ikintu nibagikore vuba kuko iyo utegereje kuzagikora ku munsi wa nyuma hashobora kuba hari n'ibindi cyangwa hari n'abanyeshuri benshi biradindiza n'uko bwa y'amakuru atugeraho iyo byamaze gutinda nawe ntabwo uzabona ubufasha bwawe mu gihe yego birumvikana uwo yari Fabrice wari ukibajije uwitwa Jire Iradukunda we yagize ati mwaramutse neza ngize amahirwe ndababonye ndagira ngo mumfashe munsobanurire natse inguzanyo barayinyemerera njya muri kiste maramo ibyumweru bitatu hafi cya kane cya nari nagitangiye ariko nza kuvamo njya muri universite ya polisi i Musanze ati kandi amafaranga nari namaze kuyashyirirwa kuri konti hashize umwaka none mwamfasha iki kugira ngo iyo nguzanyo mbe ntazayishyura kuko yari yamaze gusohokera ku mazina yanjye
yahawe inguzanyo ajya muri kirahindura hanyuma avamo ahita yigira mu rindi shuri urumva wenda ntabwo yari akabikurikije uko aravuga ati mwamfashe iki kugira ngo icyo kibazo kibe cyakemuka ntabwo avuga ikibazo kibikemuke aravuga kugira ngo ayo mafaranga yatazayishyura yego yego kugira ngo utayishyura nuko uyagarura nimba warayagaruye aho yari yaturutse icyo gihe ntabwo uzayishyura ariko nimba amafaranga yarageze kuri konti ye amafaranga akayajyana akayakoresha amafaranga azayishyura kuko ni inguzanyo yahawe nta kundi twavuga ngo icyo twamufasha kugira ngo ntazayishyure kuko yarayakoresheje ubundi ubusanzwe dufite hari uburyo umubyeyi yishyurira umunyeshuri agacisha amafaranga akayashyira amafaranga kuri konti y'ikigo wenda ahangaha mwebwe kugira ngo wenda n'abatari bayisaba cyangwa se hari n'abanditse wenda barimo basaba kuri ubu ngubu kugeza ku itariki 15 nibwo bizarangira nk'uko itangazo ryasohowe na HEC ribivuga amafaranga iyo umunyeshuri amaze kwemererwa inguzanyo muyacisha kuri konti ye cyangwa muyacisha kuri konti y'ikigo amafaranga ye hari amafaranga yo imibereho yo kubaho amutunga ayo mafaranga araje kuri konti ye ariko ya mafaranga yandi twita y'uburezi niba nayo tuburezi tuvuge ngo ni tuition ubwo ni nka minerval igenda ku kigo kuko ntabwo ari wa munyeshure uzagenera ayagomba guha ikigo ikigo kiba kiza amafaranga gice umunyeshure kugira ngo ashobore kumufasha kwiga ayo mafaranga noneho aragenda ku kigo kuko aba ari umushahara araho kugira ngo bagure impapuro ibintu byose araje ku kigo iyo umunyeshure avuze ati nge ntayo ngishaka nahinduye cyangwa se nabonye undi umushora kumufasha kwiga aratwandikira akandikira ikigo akandikira BRD akaduha kopi akaduha agaha na HEC icyo gihe turahagarika ariko ntabwo bikuraho iyo yamaze gusohoka ko aba yahanaguritse atayaho ngo narimbibajije kuri kino cya rukundo warugize ati mwamfasha iki niba Minerval yaracijwe kuri konti y'ikigo icyo gihe ni izagaruka kuri BRD arasubira ku kigo avuga ati narayihawe ariko sinayigiyeho igihe cy'umwaka azayishakaho ayishyure bizagenda yize ibihembwe yize yaravuze ko ari ibyumweru bine ubwo ni ukwezi kumwe ibyumweru bine ntabwo icyo gihe igishobora kubaho no kuvuga ngo ya kaminuza ikora ubusesenguzi ikamenya igihe yize ya mafaranga agendana n'igihe atize irayagarura ariko yayandi agendana n'igihe yize ayo mafaranga iramubaraho birumvikana ubwo araza gusaba uburyo aregera ishuri yari yagiyeho ayo mafaranga yari yagiyeho kugira ngo ariko yo kubaho yo yose birumvikana yo kubaho yo ziragomba jira yo kubaho yo uzayagarura birumvikana wenda Minerval yo muzaganira n'ishuri ariko ayo yandi yo birumvikana ko niba kuri konti yawe ukayakoresha muri gahunda zawe ukayakura motike kugeza i Musanze n'ahandi aho birumvikana ko ni wowe ugomba kuzashyira kugira ngo na murumuna wawe ubutaha azabone uko yiga nuko aba hanyuma Claudine ndagira ngo turimo turagenda twegera umusozo kugeza ubu ngubu wenda ntabwo navuga ngo abafatanyabikorwa mufite n'abahe ni leta birumvikana ubutumwa mufitiye abanyeshuri muri gutanga muri iyi minsi ni ubuhe ubutumwa fitiye abanyeshuri reka mpere kukubwira abafatanyabikorwa dufite abafatanyabikorwa benshi dufite abanyeshuri aribo ba mbere tukagira abakozi tukagira abakoresha noneho tukagira na Minisiteri y'uburezi ihagarariwe na HEC tukagira n'ibigo by'imari ni benshi ntabwo tutari kumwe nabo ntacyo twashobora kugeraho abanyeshuri icyo mbasaba nk'uko nigeze kwikomozaho nuko bubahiriza gahunda babahawe nimba kaminuza ibabwiye ati muze mwiyandikishe nibabikore vuba na bwangu nimba Minisiteri y'uburezi ibabwiye ngo abanyeshuri mukore iki nibabikore vuba kugira ngo badufashe natwe dushobore kubagezaho ibyo tugomba kubagezaho ku gihe ubu ngubu
ndibanda cyane ku banyeshuri bariho barangiza banasaba Minisiteri y'Uburezi kugira ngo ibemerere kubona inguzanyo. Nyabunaho bari nibarebe neza impapuro bafite ko nta kibazo zifite. Ni ukuvuga ngo nibarebe yarangamuntu yabo amazina ariho nayahe, ibyo bigiyeho amazina ariho nayahe, batangire begere Minaroc basabe guhinduza kirika kuko birafata igihe, ntabwo biri munsi y'ukwezi cyangwa amezi igihe amakuru mfite, kuko nabo bagomba kuba bamenya ko uyu muntu uhindura amazina kiretse ari izina ryoroshye bakaba baribeshye ku nyuguti, ariko ubundi ni ibintu bagomba gukora vuba. Ikindi nabasaba nuko mu gihe tuzaba tuba tutageze gusinya amasezerano, liste yatugezeho tuzagenda tubaha amakuru aho ageze, bazamenya ko bagomba gutangira gusinya amasezerano, kubera ko nta munyeshuri uzongera kubona amafaranga atarasinya y'amasezerano y'ukwemera. Uwo ni umunyeshuri mushya, ariko hari n'abandi banyeshuri dufite nabo ndi bo butumwa mbasaba ngo abatarabikora, kubera ko twifuje gukoresha ikoranabuhanga. Mu gihe cya mbere twagiye duhura n'imbogamizi mu ikoranabuhanga rikagenda rihura n'ibibazo, ariko kuva umwaka ushize byarakemutse. Kuba byarakemutse biravuga ngo ntabwo tuzongera guha umuntu atasinya amasezerano. Abo dufite kuri uwo munsi bagera ku 2000 twamaze guha, turi buhe n'ubutumwa tukababwira n'amazina, turabasaba ko bihuta bagasinya amasezerano, kubera ko amashuri natangira nyuma y'iki cyorezo. Nibavuga bati ministeri kavuga ati no turafunguye amashuri bedeza bisabwa gutanga amafaranga, icyo gihe ntabwo tuzayatanga ku muntu utasinya y'amasezerano. Iyo bwo nibwo butumwa afite abanyeshuri, nkabafisha nifuza ko n'abandi bafatanyabikorwa bose nabo dukorana neza, ibyo tubasaba arabishura, nyabuna nibatugane arabakoresha, nibareba abakozi babo ko nta kibazo bafite, kugira ngo batangire nabo batwegere batazahura n'andi mafaranga bagomba kwishyura bitari ngombwa. Ubwo mu byo umukoresha asabwa harimo ko niba agiye gutanga akazi amaza niba nta nguzanyo ya leta yigiyeho cyane rwose, ariko noneho twaranabyoroheje buriya abantu tuba dutandukanye. Harya ashobora kukubaza ukavuga uti kubera ko ntaraba redireka simbivuge, twarabyoroheje noneho tusaba abakoresha bazajye baduha uwo mukozi wese mushya yaje. Noneho ubu ngubu abo twandikiye twabasabye baduha abakozi bose, nibamara kubaduha bose twe tuzikorera isesengura tumenye wa wundi tugomba kwishyuza, tumubwire tuti dore abangaba ni bagomba kwishyura, abangaba bararangije mbese, kuko harimo n'abarangije nabo tuzabaha icyemezo cy'uko barangije, abandi tugaragaze ayo babasigayemo. Niho twashatse twifuje ko twabyoroshya kugira ngo bitazahura n'imbogamizi abwe bati ngiye uyu muntu ntabwo nari namu yambwiye ko ntayo yabonye. Mwikorere isesengura babaho mwirondoro mwikurikiranire. Birumvikana ko ni ikintu cyiza. Ubwo n'abari muri PSF ashobora gusoza akavuga ati reka ngiyewe nihangira umurimo, ukaba wasanga wenda kumukurikirana aho ngaho biragoye, sinzi ubwo uburyo muzakorana na PSF mu rwego rwo kugira ngo huko amwe mwamenye ngo uyu wikorera, uyu washinze uruganda hano yigiye ku nguzanyo ya leta. Ubundi PSF nayo ukuntu tugomba gukorana nabo nuko twayandikiye tuyisaba nuko abanyamuryango bayo bagomba nabo kutugezaho amakuru, kuko umuntu yikorera afite aho abarizwa cyane cyane PSF. Ikindi kiretse nabwo ashobora kuba atishyura umusoro, ariko mu gihe yishyura umusoro nawe tuzaba dushobora kumugeraho. Bishobora gufata igihe bigatinda, ariko gahunda ihari ni uko tuzamugeraho. Kandi icyo gihe nitunamugeraho yaratinze tubona n'igihe yatangiye gukorera, nawe azahura za mbogamizi y'uko azishyura umurengera bitari ngombwa. Murakoze cyane, nabashimira ku bwa kino kiganiro mwemeye ko tugirana. Nkeka ko ibyo twari twateguye byose twabigarutseho, namwe ubutumwa mwari mufite murabutambukije, kereka niba hari ubundi mwaba musigaje. Ubwo nabasigaje ni ugushimira wowe Kevin nk'umunyamakuru wadutumiye kugira ngo tugeze icyo twifuza ku banyamuryango bacu, nabita abanyamuryango kuko nibo bafatanya ibikorwa dukorana buri munsi. Ndabashimira cyane, namwe muzakomeze mudufasha kubatugerezaho amakuru yacu. Nimumara kubyumva neza n'abandi
ntabwo nshidikanya ko batazabyumva. Murakoze, tuzakomeza gukorana namwe. Ndabashimiye ko mwitabiriye iki kiganiro. Ndashimira by'umwihariko n'ubuyobozi bwa BTN TV bwarebye bukabona ko kuko ino gahunda ikwiriye mu rwego rwo kugira ngo abanyarwanda barusheho kumenya byinshi birambuye kuri serivisi zibagirirwa. Nshimire mwebwe mwese twabanye muri kino kiganiro, mwadukurikiye mukanaduha ibitekerezo byanyu haba kuri Facebook ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Twagiye tubaha ibitekerezo byagiye biza twabibonye, ariko ntago byose twabigarukaho mu kiganiro kiba kiri bumare iminota 45. Ndabashimiye ko twabanye. Nshimire Jeff twabanye ku buhanga bw'ibyuma n'abanyamakuru bose ba BTN TV aho bari hirya no hino, baba abari mu kazi ndetse n'abamaze kugera hano aho dusanzwe dukorera. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane. BTN Morning Live na kagaruka ku munsi w'ejo kwa gatanu, ariko ibiganiro bya BTN TV byo birakomeje mukanya guhera saa 3 n'undi biraza gukomeza kugeza umunsi uciye ikibu. Ndabashimiye ko twabanye. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane.